Yes, reka nongere kwifuriza kugubwa neza amahoro y'Imana nakomeza kubana namwe nshuti bakuru mwese mwahisemo kuzajya mubana natwe umunsi kuri makuru ndetse n'ibiganiro by'imikino twategurira neza tukabagezaho umunsi kuwundi n'amakuru y'imikino aba agezweho ni byinshi biro kugenda bivugwa hirya no hino n'abakinyi bakomeye cyane muri ekipe ya Rayon Sport bakomeje kugenda bagira byinshi batangaza kuri uyu mukino wa derby bafitanye kuri uyu wa gatandatu ku isaha isa 9 kuri stade ya Kigali Pere Stadium Rayon Sport iboneraho no gukangurira abakunzi b'iyi ekipe kugura amatike hakiri kare kugira ngo bazaze kuba birebera uyu mukino tumaze igihe kigera ku masaha 24 inkuru zitari kubageraho neza cyane nkuko musanzwe mubimenyereye ariko guhera uyu munsi inkuru ziraza kubageraho ari nyinshi cyane reka duhere kuri aya makuru nyine ari kuvugwa muri Rayon Sport ndetse na APR Football Club mbere uyu mukino ariko turaza gutinda muri Rayon Sport kuko niho dutinda kandi tukaza kuba tubabwira ngo bimeze bite natangira nkubwira ko kuri wa gatandatu tariki ya 9 Werurwe 2024 hateganyijwe umukino w'amateka hagati y'abakeba bo mu rw'imisozi igihumbi uzahuza Rayon Sport ndetse na APR Football Club kuri Kigali Pere Stadium yari ya Inyamirambo guhera ku isaha isa 9 tujye kwivu muzini muzingo abakinyi nkaba Aruna Musamajari hari byinshi byo kugenda bibatangazwaho abasubitswe batazagaragara kuri uyu mukino ndetse n'andi makuru menshi ndagusaba ukanda subscribe kugira dukomeze tubane ndetse no kwiyobuto ya like nimba ko kuri umukunzi wa Rayon Sport turaza kubireba nimba mukunda Rayon Sport cyane mukanda subscribe ndetse na like kuko nibitekerezo byanyu biba bikenewe cyane nkubaza ngo prediction yawe kuri uyu mukino ubona ari ibitego bimwe kuri equipe ya ufana kugira ubone ko twabonye itekerezo cyawe duhita tukira ikinga uyu mukino rero umunsi wa 24 wa shampiyona ugiye kuba mu gihe Rayon Sport ari ya kabiri n'amanota 45 irushwa amanota 10 na APR Football Club ya mbere Rayon Sport izakina umukino wo kuwa gatandatu iheruka gutandukana na rutayizamu munyagine Arseni Agogo Kamara wasubiye iwabo muri iki cyumweru ni mu gihe Aruna Musamajari wa atarakira neza imvune afite kuva mu gushyingo naho umunyamaroke Yusef Labe yemerewe gukina kubera amakarita 3 y'umuhondo ku mukino uheruka wa Sanarize Football Club umutoza Julien Mete yari yaruhukije kapiteni we Muhire Kevin na myugariro Nsabimana Emabure yirinda ko babona amakarita 3 y'umuhondo bityo kabaviramo kuba basiba uyu mukino umutoza Julien Mete aheruka gutangaza ko cyangwa se kuba abakinyi bazi uburemere bw'uyu mukino bihagije we ngo icyo aza nyine azibandaho ko ari amayeri iyo mu kibuga hagati umugambo yagize ati nk'imikino yose tureba ekipe tugiye guhatana iyo dufite amashusho yayo dufite amashusho tugomba gusesengura aho APR ifite intege nke aho imbaraga zayo zishingiye gusa murabizi abazi uburemere n'akamaro k'uyu mukino w'abakinyi bakubafana no kugiti cyabo sinkeneye kubategura mu mutwe ngomba kwibanda ku mayeri nibyo ku ruhande rwa APR Football Club abakinyi bashobora kudakina uyu mukino n'umunya Cameroon asongwe apambe moru ndetse akina ku ruhande rw'ibumoso asatirizamo ndetse na Nsengi yumva Irshad ukina hagati bombi bafite imvune iyi kipe y'ingabo z'igihugu nayo yaruhukije abakinyi benshi ku mukino wa Etoile de l'Est wabaye ku munsi wa kabiri abo barimo kapiteni wayo niyo mugabo Claude Nige na Clement Chimere Sumaire Picchu ndetse na Shaibubu Abdulrahman mu gihe ruboneka Jabosco ndetse na kwitonda Arebaka bagiye mu kibuga basimbuye mu gice cya kabiri mugaro Nige na Clement yavuye nyine yavuze ko we baramutse batwaye igikombe cya shampiyona uyu mwaka badatsinze Rayon Sport byaba bisa nkaho nta cyo ngo bakoze muri uyu mwaka w'imikino mu magambo yagize ati turabizi ko uyu mukino abafana bawuha agaciro nta natwe tuzakora ibishoboka ngo tutsinde turamutse dutwaye igikombe tudatsinze Rayon Sport ati twaba turi mu gihombo umutoza we Thierry Forge nawe ntabwo yabyihereranye no yakomeje kugenda atangaza amagambo agiye atandukanye aho Thierry Forge yavuze ko niba abafana ba APR Football Club batajya kuri stade kubera ko hari abakinyi badakina bakwiye kwitabira umukino wo kuwa gatandatu kuko bose azabakinisha Thierry Forge rero
nibyo ngibyo yamaze kugenda atangaza. Ishimwe Claude Cucuri niwe musifuzi wo hagati kuri uyu mukino, azaba iyungirijwe na Ishimwe Didier ndetse na Ndayisaba Saidi uzaba ari umwungiriza wa kabiri. Mu gihe twagira umukiza Abdul Rahim wasifuye umukino ubanza azaba ari umusifuzi wa kane, naho Munyangoga Apollinaire ari komiseri w'umukino. Ibiciro byo kwinjira kuri uyu mukino ni 5000 bizaba biraza kuba 7000 ku isasta z'ijoro ku munsi w'umukino. Nanone kandi nyine uzaba ari 7000 naho y'ibihumbi 10 izahita iba 20,000 ku munsi w'umukino, naho itike y'ibihumbi 20 azaba ari 30,000 ku munsi w'umukino n'ibihumbi 50,000 muri VVIP. APR Football Club rero ntiratsinda Rayon Sports mu mikino iniheruka guhuza ama equipe yombi kuva muri Gashyantare 2023 mu gihe umukino ubanza wa shampiyona ari nabwo uheruka nyine ari nabwo uheruka warangiye ama equipe yombi anganyije ubusa ku busa, mu gihe inshuro zimaze kwirenga 5 equipe ya APR Football Club idashobora kuva mu nzara za Rayon Sports. Hari byinshi rero byahindutse mu ma equipe yombi ugereranyije nubwo aheruka kugenda hura. Ubwo ama equipe yombi rero aheruka guhura mu kwakira 2023 abakinnyi ba APR Football Club nyine batakinye uyu mukino barimo nibizira Ramadan Shaibub Al-Rahmani bari baravunitse, mu gihe kuri ubu bashobora kwifashishwa kuri uyu mukino. Umunyagara w'umunyakamerun Solomon Banga Benjamin wagiye mu kibuga asimbuye kuri ubu yamaze kugurwa na ekipe ya Al Shorata Sport Club ya hariya muri Iraq. Ku ruhande rwa Rayon Sports rero ifite umutoza Julien Met ugiye gutoza Derby ya mbere mu gihugu cy'u Rwanda. Aruna Musa Majariwa azasiba uyu mukino kubera imvune ni mu gihe abakinnyi bakinye umukino ubanza batakibarizwamo ari Rwatubye Abdul, Joachim Ogera, Hertier Vumbunzinga, Amusa Esenu, nyuma yo gutandukana nayo benshi bakerekeza mu yandi makipe nyine yabifuje. Hari abakinnyi rero byitezwe ko bashobora kuzagenda babanzamo mu kibuga, aba bo turaza kugenda tubagarukaho ndetse tubabwira ngo bimeze bite. Mu nkuru zacu ziribuze kugenda zikurikira tubahereza idonedo cyangwa se ubwino buri kugenda buvugwa kuri uyu mukino mbere yuko utangira. Byinshi twe twaba tubateguriye, nanone turakomeza kugira tubibagezeho, ariko nanone dukomeza amakuru yacu. Ndakomeza nkubwira ko umukinnyi witwa Youssef Labbe kutagaragara kuri uyu mukino rwose nawe ngo ntibimushimishije n'akana gatoya cyane, kuko yari amaze kwiyumvamo ko cyangwa se amaze kwizera ko umutoza agomba kugenda amugirira icyizere ndetse akaba yanamubanzamo, kuko yari amaze kugaruka muri first 11 cyangwa se mu bakinnyi 11 uyu mutoza Julien Met abanza mu kibuga. Byinshi biro kugenda bivugwa muri iyi ekipe. Abafana nabo ku ruhande rwabo bakaniye cyane ngo barashaka gutsinda ekipe ya APR Football Club ngo bakayereka ko byose bishoboka, ndetse banashimangira amagambo aherutse kuvuga na Fandrishari Karasira avuga ko APR Football Club itabarusha abafana kuri inshuro rero ngo nicyo gihe cyo kubishimangira ndetse banayitsinda. Gusa wakwibaza niba umutoza Julien Met wataziwe Pep Guardiola ataziwa teacher ashobora kuza kuba yakwandika amateka Derby ya mbere muri ekipe ya Rayon Sports akaza kuba ayitsinda, byaba ari byiza cyane ku ruhande rwe, kuko zaba ari ntangiriro nziza nyine mu gukina Derby ndetse anatanga icyizere ko ashobora kuba yatwara igikombe cy'amahoro. Amakuru yo ni menshi cyane tunakubitira ku bandi bakinnyi bagiye batandukanye na kubye ko Ndamusa Majari we ntabwo agomba kuba hari ndetse ntanubwo no mu bakinnyi uyu mutoza yajyanye muri kampu, ndetse n'Youssef Labbe ufite amakarita atatu y'umuhondo. Ikindi wamenya abakinnyi nka Muhire Kevin bazi igisobanuro cy'umukino, ndetse byose iyo uganiriye nabo bakubwira ko uyu mukino ari umukino ufite icyo usobanuye cyane ku ruhande rwabo. Ku ruhande rw'abakinnyi ba APR Football Club nabo bakaniye, ariko nanone turaza kureba icyo uko biza kurangira bimeze. Iki minota 90 iraza kuba ihatse kuva umusifuzi w'umukino cyangwa se uyu mukino ahushye mifirimbi mu mukino utangire ndetse no kugeza awusoje. So nibyo ngibyo bimaze kunyuma tugore kandi makuru agezweho, turabashimiye cyane.